Igihe kimwe hari umusore wabaga mu cyaro. Yari umunebwe kandi yagiraga umuco wo guhora avuga ngo nzaba mbikora ejo. Yahoraga akora ibintu abikorana ubunebwe bwinshi. Ingaruka yamubagaho ni uko yahoraga inyuma mu masomo ndetse kandi atsindwa cyane mu ishuri ndetse no mu bindi bikorwa byo muri ubu buzima. Yahoraga ari hasi ugereranyije n'abandi banyeshuri ndetse n'inshuti ze. Abarimu be ndetse n'abagize umuryango we bahoraga bamubwira ko agomba guha agaciro igihe cye. Gusa ntabwo yajyaga yumva inama bamugiraga. Ntabwo yahaga agaciro ahazaza he ndetse yataga umwanya munini ku bintu bidafite agaciro. Mbaha ikaze muri kino cyegeranyo kigufi aho mugiye kubana nanjye Charles Gahigana. Umunsi umwe umumanaki w'umunyabwenge yagiye mu cyaro umusore yabagamo. Uwo mumanaki yari azwiho ubwenge bwinshi ndetse no kuba yaragiraga umucyo mu byo yavugaga. Abantu benshi bahoraga bifuza guhura nawe ndetse no kumwigiraho. Uwo musore yagiye inama yo kujya kureba umumanaki ngo nawe amwigireho arebe ko yaba umunyabwenge nawe. Uwo musore yaragiye agera aho uwo mumanaki yari ari amwicara iruhande maze aramubaza ati ubu buzima bwaranguye muri inyuma bagenzi banjye bankora imbere none ndashaka kukwigiraho ndakwinginze mbwira uburyo nabigeraho. Uwo mumanaki yaramwitegereje maze aramubwira ati mwana wanjye urimo gukubitika muri ubu buzima kubera ko utajya uha agaciro igihe cyawe. Uhora wigize ibikorwa byawe ahazaza kandi uhora utakaza igihe cyawe kandi ntiwakigarura. Reka nkubwire inkuru yagufasha kumva agaciro k'igihe. Hari umwami wabayeho yari umunyembaraga kandi yiyoroshye. Yakundaga abantu be kandi akabaha ibyo bakeneye byose. Umunsi umwe yahuye n'umugabo bigize kwigana mu ishuri. Uwo munyeshuri yari umunebwe kandi ari umukene. Nta kazi yagiraga, nta cyubahiro yagiraga. Mbese yari umukene cyane. Yahoraga yitotombera kuri bagenzi be ko aribo bamuteza ibyo bibazo byose. Umwami byaramubabaje cyane yumvise inkuru y'umugabo bari bariganye bahuye. Uwo mugabo wiganye n'umwami yatekereje umwami ibye byose aramubwira ati sinzi impamvu buri muntu wese avuga ko nta kintu na kimwe nabasha gukora. Niyo ngiye kubona akazi buri wese aramakanira. Abanzi banjye babwiye buri muntu wese ko nta kazi na kamwe njya nkorera ku gihe. None sinzi icyo nakora mwami. Umwami aramubwira ati reka nkwereke icyo dukora ejo. Niba ucya uzaze mu ngoro yanjye ufate zahabu zose wumva washobora. Uwo mugabo byaramurenze cyane maze ashimira umwami. Yageze iwe abibwira umugore we mu gitondo cya kare maze nawe asabwa n'ibyishimo barishima cyane bumva yuko bagiye gukira. Umugore yabwiye uwo mugabo we ati ngaho sinyaruka ujye gufata izo zahabu. Maze umugabo abwira uwo mugore we ko ashonje ahubwo akwiriye kubanza akamutegurira ifunguro akarya. Umugore yamuteguriye ifunguro maze ariha umugabo ararya. Nyuma yo kurya yumvise ananiwe cyane yigira inama yo kuryamaho gato. Gusa ntibyamukundiye kuko yasinziriye amasaha abiri yose akangutse ko yabonye bwakeye cyane. Afata ibikapu bica ariruka ajya ku ngoro ya wa mwami. Ari mu nzira izuba ryinshi cyane ryaramukubise cyane yumva izuba rimumereye nabi. Maze yigira inama yo kuryamaho gato mu gicucu. Agatotsi nako kaba kamufatiye aho ngaho arongera asinzira mu gihe kingana n'amasaha ane. Yongeye kwishura asanga bigeze nimugoroba. Yabyutse yiruka ajya ku ngoro ya wa mwami none hagerayo. Gusa yari yakererewe cyane izuba ryari ryarenze kandi n'ingoro y'umwami amasaha yo gufungwa yari yageze. Bivuze ko yari yamaze gufungwa atabasha kwinjira ngo ajye gufata izo zahabu umwami yari yamwemereye. Byaramuyobeye kuko yatakaje amahirwe yo gukira kubera ko atigezeho agaciro igihe cye. Inkuru y'umumanaki aho yarangiriye. Maze areba amaso uwo musore muto wari waje kumugisha inama. Umusore yari yabuze icyo avuga kuko yavumbuye amakosa ye yose yumva akozwe n'isoni. Maze ashimira umumanaki kuba amuyoboye neza amusezeranya ko agiye guhindura imitekerereze ye. Yasobanukiye ko igihe gifite agaciro gakomeye ko kitagomba gutakazwa. Uwo musore wari waje kugisha inama umwami yasubiye iwabo atangira kujya akorera imirimo ye ku gihe maze bitangira kumuha umusaruro mwinshi ndetse n'insinzi. Yatangiye no kujya yubahwa n'inshuti ze ndetse n'abagize umuryango we. Iyo ubashije gukoresha neza igihe cyawe ubasha kubahwa n'abagize umuryango wawe ndetse n'inshuti zawe zose zirakubaha kuko babona yuko ufite isuku mu byo ukora byose. Turebye mu buzima bwacu tubona ko igihe kimeze nka zahabu. Nicyo kintu cy'agaciro dufite mu buzima. Niyo mpamvu tugomba kugikoresha neza. Hari imvugo imenyerewe cyane ivuga ngo nuha agaciro igihe nacyo kizaguha agaciro. If you value your time, then time will value you. Twagera kuri buri kimwe muri ubu buzima
kugukoresha igihe cyacu neza. Ariko nitutagikoresha neza, tuzatakaza amahirwe yacu nk'aho umugabo wakerereye kujya gufata zahabu yari yemerewe n'umwami. Iga agaciro k'igihe uhereye ku muntu wasizwe n'indege akerera umunota umwe, cyangwa umunyeshuri wasibiye mu ishuri umwaka wose kubwo gutsindwa. Abantu baha agaciro igihe bagera kuri buri kimwe muri ubu buzima. Nukomeza kudaha agaciro igihe cyawe, uzicuza bitagikunze kukigarura inyuma. Niyo mpamvu ugomba gukoresha igihe neza kandi ukishimana n'inshuti zawe n'umuryango wawe. Nubikora, usibye kuba uzagera ku ntego zawe n'inzozi zawe, uzanabaho ubuzima bunejeje, bukunejeje maze wishime muri ubu buzima bumunesha. Ndashimira buri umwe uzumva kino cyegeranyo cyanjye. Njya kibateguriye nk'uko kibagezaho, nitwa Charles Gahigana. Kanda subscribe tujye tubana buri munsi mu bindi biganiro nzajya ntegura. Hasta la vista.